Hello guys, uyu munsi rero icyo tugiye kuba twarebera hamwe, uburyo se nk'uko muri kubibona nyine muri titre y'iyi video, dufatanye ukubona subscribe 1000. Nanze kwandika wenda ko kubona subscribe 1000 byoroshye, kuko nanjye nazo mfite. Ahubwo njyewe nahise nshyira ati dufatanye mu kuzamura subscribe 1000. Ubwo rero tugomba gufatanya mu buryo bumeze gute, aribwo ngiye kuba nababwira. So guys, rero uburyo bwa mbere bwo gufatanya kuzamura subscribe, nka gutya, nimba uri kureba video yanjye, nkakubwira ati, nkabanza nkakwibutsa ati kanda subscribe bro, ujye ubikora nta mutima mubi ntaki, kuko buriya subscribe niyo nkunga ya mbere uba uteye umuntu mu buzima bwawe. Avuga ati kanda subscribe, ukayikanda aho ngaho, uba umfashije kugira ute? Gukanda subscribe, kuko abantu bose bankandiye subscribe nanjye ndababona, nkaba nabishyura cyangwa se nkabishyura nyine, nkabishyura subscribe bampaye. Uburyo bwa kabiri rero tugiye gukora, niba uburyo twafashanya mu kuzamura aba subscribers, tukabona aba subscribers 1000 twese, ugomba uraza nko kuri iyi video yanjye ugakanda subscribe, warangiza ukata ujya muri comment yanjye, muri comment zanjye ukata wandikamo ati nabikoze. Umuntu wese nawe uraza kubona video nk'iyi ngiyi nawe akabikora gutyo, akajya muri comment akandika ngo nabikoze, ariko wa muntu yasanzemo nawe agahita akanda ku gafoto ke, akagenda nawe akamukandira iki? Akamukandira subscribe. Wa muntu wasanze muri comment wabyanditse ati nabikoze, nawe ukagenda ukagira ute? Ukamukandira kuri subscribe. Murimo murabyumva? Kandi nanjye numara kwandika muri comment ndahita nza nkukandire subscribe, ariko nawe banza ugire ute? Uyikande gutya uri kubyumva. Nurangiza uhite ujya muri comment wandike ati nabikoze. Buri muntu wese, ndabivuze, buri muntu wese uraza muri comment ajye akanda ku gafoto ka buri muntu watanze comment, ahita agenda nawe agira ute? Amuhe subscribe. Ni gutyo turagenda dufatanya mu kuzamura aba subscribers. Wenda iyi video hari igihe waba uri kuyireba ari agashuti kati gatoya, ariko ndagira ngo mumenyeshe yuko ukanze aho hasi hari agafoto k'umukara karimo R na E, bishatse kuvuga Rino Editor. Wakanda aho ngaho ukahita ukareba video irambuye mu buryo twafashanya kuzamura aba subscribers. Ubundi buryo ni ubu ngubu rero. Ubundi buryo ni ukuba wenda.